nkeneye kumenya niba Sarongo koko afite imbaraga, kuko nanjye nemera ko imbaraga z'Imana ziriho kandi ziri hejuru y'izindi mbaraga zose. Ntabwo nemera ko izo mbaraga ze zishobora kugusha ikintu gifite amaraso n'inyama ngo kigwe hasi. Ntabwo mbyemera. Ihene yawe ntayo uri busubizeyo. Oya, nzi neza ko ndi buyisubizeyo, keretse nayigusha nkabibona gutya n'amaso yanjye. Nta bwoba mfite, kubera ko tuje ku kibuga cyo kugira ngo tumenye niba cyangwa uje kwivuza. Gye nicyo cyo ntabwo nje kwivuza, gye nje guhangana. Ibyo nahinyuye nibibaho ndemerera imbere ye. Genda vayo vayo trari trari vayo trari vayo murahari ego uzanye ikivuga vuga ugomba kumenya acyo mugomba kumenya kubera iki tutakimenya. Genda Pasiteri nawe muri kumureba ukuntu ari kureba ihene ye. Genda Genda. Ihene ibaye duka igitambo, uyu mwana abohoke. Gera! Leta kiti yape. Gera! Uko ihene isamba nibyo niko bibwa, uko asamba yamera nk'usamba ariko ihene nayo birimo kwigira. Kuko bibuko bimurya niko birimo kurya ihene. Yes, reka mbashimire, nizere ko mumeze neza, nizere ko ubuzima bwanyu bukomeje kugenda neza. Amazina yanjye nitwa Emmy, iyo ni Big Town TV online. Wewe wakanze subscribe ndabigushimira, ndetse nawe utarayikanda gira vuba vuba ubundi gahunda zibashe kugenda neza, tubane mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Muri kubona ndi ku mugoroba ndi ku isaha ya saa kumi hafi n'imwe, saa kumi n'imwe zirabura iminota 13, ndi mu karere ka Bugesera. Ahantu nagiye ibintu bigiye kuba, ibintu mugiye kubona, n'ubwa mbere mugiye kubibonesha n'amaso yanyu. Umuganga witwa Sarongo muramuzi, abenshi mumaze kumumenyera ku mbuga nkoranyambaga, ndetse muzi n'abitwa abakozi b'Imana nabo barahari. Pasiteri arahari, ndagira ngo nsabe kameramani amumwereke mbere y'uko yinjira kwa Sarongo, ubundi tuganire. Ngiye kumubaza ibibazo kandi nawe aransubiza. Yaravuze ati ibintu Sarongo akora ntago njye mbyemera. Ibyo kuvuga ngo atitize ihene ntago mbyemera. Ariko baravuga ati Emmy ngwino, baramamagara ndavuga ati reka nze. Ibi bintu ngiye ndumva muri njye mfite amatsiko, ari nawe byanze bikunze ufite amatsiko. Biragenda gute? Pasiteri yavuze ati sinshaka ko Sarongo ari bukoreshe ihene yiwe, ahubwo ihene ndi bwizanire niyo agiye gukoresha. Ndagira ngo mbaze Pasiteri. Pasiteri yes, ashimwe, fatiye imikoro, reka ndebe ko iriho. Iriho, fatiye imikoro. Umeze neza? Ndaho, ni ukuri, ndashima Imana. Urumva nta bwoba ufite? Oya, ndatinyutse, ni ukuri ku Imana nta bwoba mfite, kuko nkeneye kumenya niba Sarongo koko afite imbaraga, kuko nanjye nemera ko imbaraga z'Imana ziriho kandi ziri hejuru y'izindi mbaraga zose. Njyewe rero naje kugira ngo muhinyuze. Ntabwo nemera ko izo mbaraga ze zishobora kugusha ikintu gifite amaraso n'inyama ngo kigwe hasi. Ntabwo mbyemera. Naje kumuhinyuza rero. Niramuka iguye ndemera ko afite imbaraga, ubwo nanjye ndamubaza aho ashobora kuba yacishije. Uramuyoboka? Kumuyoboka se ntabwo ndamuyoboka, ahubwo namubwira ngo nibura aze mu rusengero Imana imukoreshe kugira ngo ikize ubwoko bwayo. Iyo hene yawe yikurura abantu bayirebe. Dore ngiyi rwose. Wagiye mu isoko urayigura? Iyi ngiyi nyivanye ku ruhuha. Nayiguze, nafashe amafaranga yanjye navuga reka nyigure kugira ngo menye koko ese Sarongo afite imbaraga. Ariko banza usobanukirwe imbaraga Sarongo afite. Afite imbaraga zivura. Urabyemera? Ntabwo nari nabyemera kuko nagiye mbibona. Nagiye mbibona mu biganiro bimwe na bimwe ahanganye na ba Claude, ahanganye n'umupasiteri witwa nko muri Harvest International Pentecost Church. Nabonye rero bahanganye uwo bita Rutagengwa. Ndavuga nti
ariko nagiye nabwo ngenda mwumva mbona ibintu akora mbona inkoko zigwa zikubita hasi ariko mbonye umuntu wantinyuye nuko umubona arimo guhangana na Claude na Rutagengwa ndavuga nti rero kananye nzatinyuke menye koko oya nako ndimo gutitira ntago ndimo gutitira iyi match ngiye kuyiyobora umba mabwire iyi match ngiye kuyisifura pasteur uraramo kutsinzwe ihene yawe nayo uri busubizeyo oya nzi neza ko ndi buyisubizeyo keretse nayigusha nkabibona gutya n'amaso yanjye reka tugende mbibutse yuko iyi ni Big Town TV izina ry'Imana ndahiri Imana yo mwijuru nsenga ibi bintu mutagira ngo ibi bintu uyu hari ubwo nzi oya ntabwo nkuzi n'ubwa mbere nkuzi ku mbuga nkoranyambaga kuko nanjye naratumye kugira ngo mpure na Sarongo waratumye uravuga ati Sarongo ihene yanjye nayigusha uragenda urayigura ndayigura uruhuha rwose aniho dore ngiye abantu babirebe dore ahantu magazine nta nubwo turinjira kwa Sarongo ntabwo turahinjira rwose wenda ngo uvuge ngo ihene ngo nibayikubita hasi ngo ave ntaza kuguseka oya ntabwo uri bunseke sindi buguseke iyi hene yawe urayizanye uyikuye ku ruhuha imbaraga z'Imana zikurimo ubwo nyine reka twinjire tugende baduherekeze nsabe cameraman tujyane neza neza gahoro gahoro ihene bayirebe dore ngiyi yatinye nayo iyi hene mubona pastor arayiguze ndayiguze nijye uyizaniye Sarongo ni wowe uyize nijye uyizaniye iyi hene reka babanze bagupime mwoka byaramwe uyu mupasteri iri kote banza rizanye ngo bamushyiriremo imbaraga turinjiye tugeze mu rugo kwa Sarongo aho avurira abantu bagiye batandukanye ndetse uyu nawe ni umukozi w'Imana pasteur abantu kugira ngo bakumenye neza usengera muri hetorero kugira ngo abantu bakumenye bamenye koko unimbura umukozi w'Imana jyewe ndi pasiteri maze imyaka 7 n'imitswe nsengera mu itorero gitwa ibuye rizima byanzwe n'abubatsi ariko ku Mana byaratoranyijwe iyi hene ni inyagazi ni sekurume iyi hene rero iyi ngiyi ni inyagazi nazanye iyo uzana isekurume jibiru kuzana isekurume oya reka tugende dore yes rero reka tujyane turebe aha turi ni mu rugo kwa Sarongo nawe ubwo pasteur nawe tugiye kureba itangiye kunamaza se ko nayo se fit itangiye kugira ubwoba dore ngiye iyi hene muyirebe Sarongo yagiye akora ibintu byinshi bigiye bitandukanye abantu murabihinyuza yagiye dekere anga bari ibanza kukivugana ubundi oya paste wigira ubwoba ntacyo yayitwara wigira ubwoba dore ngaha turahageze toka yamahinga kombo nimbwa ari yishaka kwirya yamahinga kombo ni nombwa sifite ifimo dore nuko bitangiye iyi mbwa irashaka kwirira ihene dore ngaha pasteur ageze kwa Sarongo pasteur hagararaho ntabwo bufite oya ntabwo aha hantu si ubwa mbere uhinjiye ni ubwa mbere pe urumva uri tayari ndi tayari banza wishinganishe kugira ngo ibikubaho oya abantu bazamenye ko ari we wizanye nge naje nasinze kandi nizeye imbaraga z'Imana nta muntu wanzanye nizanye wabanje usezera madamu oya kumusezera se musezera iki kandi ko nzi ko ndi butahe amahoro yes rero dore ndagira ngo nsabe cameraman toka ndagira ngo nsabe cameraman none se ko nanjye mboni no mbwishaka kunyirira we ndagira ngo nsabe cameraman yerekane tugeze mu rugo kwa Sarongo ngaho uko hameze ukeneye ko nawe wenda yakuvura reka tubanze turebe pasteur nawe arahageze ariko reka mukoreho numve ku mutima rwose ndatera uratera neza oya buretse abantu babyumva uratera neza iyi mbwa rero nayo ndabona ntazi ibyayo yes rero reka Sarongo nawe aze wendana na kwakira toka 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 toka
nawe ze atwakire mu rugo rwe twahageze pasteli nawe yahageze ubundi dukomeze gahunda sibyo paste rwose pasteli ihene yiwe aravuze ati rekanye zirike paste yizirike yewe nuna shaka ubanze yisengere koko aho mvuye kugira ngo ngera hangaha nayisengeye nayisengeye rwose nzi neza ko nta kibi kiri buyibeho ko ngiye nashaka kugira ngo menye imbaraga saronga akoresha niba arizo koko niba nazifite ko hari abapasiteri bajya baza ngo gusaba imbaraga oya nge ntago nje gusaba imbaraga ahubwo nje kugira ngo mpangane nawe menye ko izo mbaraga zifite koko none se sarongo imyaka ufite kuko ntayizi we ibyidini yabigutanzemo kera yasenze imana nta mana yasenze imana yo mwijuru senga kandi aranasenga sibyo none ko nzi ko uyu mukozi w'imana agiye ku rugamba yitwaza bibiliya ariyo ntwaro yawe iri rega buriya bibiliya ntabwo imbunda ya mbere umuntu akoresha intwaro ya mbere umuntu akoresha niwe ku giti cye kuko intwaro ntabwo yikoresha rero bibiliya iri muri je kuko narayisomye ndayifata witwaje rehe jambo ndarifite rehe riri mu bami iri yajya guhangana n'abahanuzi wa Bali yari yatumijeho Ahabu n'abahanuzi be ubwo rero nanjye natumijeho Sarongo nabo bakorana cyangwa nizo mbaragaze kugira ngo duhangane iyi match ndayita ngo iki aperi na reyo nizo zigiye guhangana dore isahura yizi dore abantu njyewe bama magenda bategereza kuva mu gitondo nire wa uri kubyumva nimba wari watinye nimba byari byagenze gute ubu bibaye nageza aha isaha yasanga ya saa tanu narindi hano ubu bibaye saa kumi na 52 pasteli nagutegereje nakubuze rega naho mvuye kuyizana kuko uyu munsi ni kwa gatanu ngire ngo ushobora kubuza iminsi kandi isoko ryo kuruha nibwo rirema ikindi ntabwo nayitegeye ngo nyishyire muri kwasiteri nafashe kadayatsu kugira ngo mbashe kuba nagera ahangaha ubwo rero nabwo ni urugendo ariko icyanzanye ntegereje ko kigana ku musozo ko nkureba nkakwibwira muranyibwira reka dukomeze n'abantu bakurikirane neza uko biri butangire n'uko biri burangire ni Big Town TV ndahakubereye gatanu kuri gatanu Sarongo uyu reka mubabwire Sarongo nimbo z'ibitangaza bye yakoze wabonye ubundi wabonye bingahe wowe uzi n'amaso yawe ibyo nabonye n'amaso yanjye mbibonye ku machannels ishobora kuba ari nka bitatu icya mbere nabonye afata abantu bakaguma aho bari bagiye kwiba umuntu akaguma aho yari agiye kwiba uruhereko urarwemera uruhereko nawe ubonye gutya ariko ntabwo ndabibona n'amaso ku maso urarwemera uruhereko mu muco nyarwanda ndarwemera uzikorubaho icyo ni kimwe ikindi cya kabiri wabonye icya kabiri nabonye atunga inkoko inkoni zikubita hasi icya gatatu rero ntabwo navuga ko nakibonye nibyo numvise kuko mu minsi ishize navuye ku Gisenyi barambwira ngo babonye ngo Sarongo hejuru y'amazi aroba amafi iby'amafi se nabyuze ubu wumva ugomba kumuha n'aka gahene oya ariko ibyo ngibyo ntabwo nabihagararaho gutya ngiye ndavuga ibyo ndi buhagarareho ndemera ibyo ndi buhagarareho ibindi byose ntabwo ndi bubyemere niba yaragiye hejuru y'amazi narabyumvise babivuga atunga inkoko inkoni narabibonye gutya rero jyewe niyo mpamvu nazanye ikingi ihene yanjye kugira ngo ibyo akora abikore mbireba nanjye ubwanjye n'amaso yanjye mwese ari wowe ari pasiteri
ndi ku ruhande rwawe na Sarongo ndi ku ruhande ubwo mwese ni 50-50 ariko giye mpagaze ku byanjye nawo mpagaze ku ntago mpagaze ku bya Sarongo uje mpagaze mpagaze ku ruhande rwanjye n'imbaraga z'Imana nemera ibye ntarabikora n'amaso ku maso ngo mbibone n'amaso yanjye ubwo rero ntago ntago ibyo mbyemera ntago byemera wowe hari bitangaza wakoze cyane ntabwo ari giye wabikoze narabikoreshejwe Sarongo araje dore ngo uriya neza mu murebe nguri yaraje paste nawe murebe rewe umuntu mugiye guhangana ndamubona Pasteri mwaramamagaye murambira ati hari umupasteri bimeze gutya na gutya ndagira ngo abantu bakurikiranye Big Town TV paste nawe ngwino hano ngwino hagarara hano abantu bakurikiranye Big Town TV nahageze abantu badukurikiranye imande n'imande isi yose abantu namwe bagomba bakurikira babwire ikintu bimeze pasteri yashatse abanyamakuru benshi ntago bashoboye kuza ibinyamakuru bitandukanye ngira ngo nabibwiwe n'umukozi aye n'undi mu pasteur nibagiwe izina rye nawe ushaka kunsura uyu munsi ejo bundi niwe mwe mwahamagaye mumbwira ko muzaza hanyuma bavugana n'abo bantu be ko bari buze kunsura arumva sinzi n'urusengero avamo sindwibuka mwambwiye ko mwahageze kare ntahari twe tuba turi mu kazi hano buri munsi uba mu gitondo kugeza nimugoroba ubwo rero pasiteri nawe nibaje hano muri urwo rwego rwo kuza kudusura kwivuza ni karibu twamuha karibu kugira ngo pasiteri aze kwivuza pasiteri muri aho iyo nkoni se iguteye ubwoba ntabwo nayikwegereza oya ntabwo yanteye ubwoba kuko buriya abapasiteri abanyabwoba njye mbona bafite ubwoba oya ntabwo turi abanyabwoba kuko iyo mba ni umunyabwoba simba natinyutse ngo nze hano witwa pasiteri nde witwa pasiteri nde yewe witwa pasiteri nde ntabwo nitwa bakwita nde banyita nitwa Gakwaya Veniste Gakwaya Veniste Veniste Venuste ugira urusengero ndarufite ruba he tuzaze gusenga ruba Kagugu Kagugu Kinyinya Kinyinya karere ka Gasabo wabyumvise urahazi aho ngaho sindajya gusengerayo simbizi ariko giye abantu bose mbaha karibu n'abandi ba pasiteri narababwiye ngo ari karibu hano iwanje ntabwo nkibakanga mbaha karibu kugira ngo baze barebe imivurire yacu uko dukora wenda nabo bazagira indi mitekerereze yatuma baramutse hari umwe muri bo cyangwa benshi muri bo barwaye bajya kwivuza nk'uko bajya kwivuza no mu mavuriro asanzwe ya kizungu pasiteri igira hino igira hino nta bwoba mfite kubera ko tuje ku kibuga cyo kugira ngo tumenye niba cyangwa uje kwivuza gye nicyo cyo ntabwo nje kwivuza gye nje guhangana abanyamakuru bahamagawe n'abantu benshi bampamagara bambwira ko ari abapasiteri bashaka kuza nawe ngira ngo urimo no kuvuga ngo nje naje guhangana nawe rero waje guhangana nanjye waje kunsengera se cyangwa waje ku naje kugira ngo naje kugira ngo ucarenginge yewe se mpangana nawe duhuriye he gye duhuriye he iyo ariko nanone kuko buriya abatemera bakwiriye kwemera bemeye kw'Imana zihari iya nji kugira ngo mubwirize menye niba izo mbaraga koko munsi wo kumbwiriza ntabwo ari uyu ahubwo wazashaka undi munsi wo kumbwiriza ijambo ry'Imana kandi wenda wahava ari nawe ubwirijwe kuko gyewe aka ni akazi nkora ntabwo nabyo ndabibona ndabitegereje kuva hano akajya mu biro i Kigali agakora imirimo ye agakora ubukawuntanti cyangwa se niba ari engineer runaka akaba yica arimo kubara ibitabo byari kubara amapula y'inzu yarangiza agakora akazi agataha nuko na Sarongo ameze Sarongo agira hataha Sarongo agira idini asengeramo Sarongo agira n'akazi k'ubuganga bwa gakondo bwa wundi mwebwe mwapfobeje mukabushyira hasi Sarongo akongera akabuzamura urumva akongera akabuzamura ni ukuvuga ngo bwa buvuzi rero niba narabuzamuye
nkabushira hejuru izina ry'ubuvuzi gakondo rikumvikana nacyo gira ngo cyatumye mwese muhaguruka abapasiteri kugira ngo muze mu ndwanyi ntago muza mu mahoro buriya ntabwo umuntu arwanya icyo atari yabona mwabyise ibyo kwa shetani sanga ngo mwamwise shetani mwanyangishije abantu abantu benshi barantinya ariko ibyo bintu kujye mubikora oya ntago ndi muri abo ngabo ugiye ubabwire rero uti sanga ngo nasanze ari umuntu mwiza ntago ndi muri abo ngabo nkumva ko ararukutse nyumvire yamuzanye yahinda pastor bakakanye igikorwa kigiye gutangira ihene yawe tayari yaje n'abantu babibonye nabibonye rwose navuze wowe 50 na sarongo 50 ugiye guhigira imbere y'abantu bagiye kugukurikira ihene yawe ibyo wapinze nibigibaho biragenda gute njewe ibyo nahinyuye nibibaho ndemerera imbere ye uremerera ndemerera imbere ye uzabwira icyo ndetse n'abandi bantu ndababwiye buriya hari ibintu ushobora kubona ukabona babipirase hari ukuntu muri Tanzania bavuga ngo imazinga w'umu cyangwa amafeye ubwo rero ngende nkeneye kumenya ngo niba atari feye cyangwa amazinga w'umu kugira ngo mbibone n'amaso ku maso yanjye gutya yes reka igikorwa gitangire sarongo yaduhaye karibu nawe baguhaye karibu nimba wumva uri tayari nta kindi kintu wumva ugiye kuvuga ntacyo icyo ngiye kuvuga nge naje guhinyura sarongo urakoze reka ubwo dukurikirane turebe ni Big Town TV ndahari nitwa Emmy saro umwanya ni uwanyu mwese kabisa ntegereza abarwayi banshakira abarwayi mfitemo abarwayi nkuko nabivuze kare mfite abarwayi batandukanye bamwe ntibemera kujya kuri kamera abandi barabyemera biterwa n'uburenganzira bw'umuntu kandi jyewe sinjya nkora igikorwa kubera ko pasiteri antegetse cyangwa avuze ngo aje kumpinyura ashobora no kumpinyura nkabyihorera nkamwihora agataha ariko kubera ko abashaka kumenya no kwiga ni ishuri uya pasiteri yaje mu ishuri arava abaye umunyeshuri mwiza cyangwa mubi amahita amaraza kubaye yes nta kibazo ubwo pasiteri nawe arumva kandi arategereje ndategereje umwanya ni uwanyu umwanya pasiteri aba agiye hirya turaza kuvugana nawe ndangize gukora ibyo ndimo gukora ntuze kumbangamira ngo watura ibyawe kuko ibyawe ntabwo byakwaturwa ahangaha ngo bimfashe ntuze gusengera hano ngo ndurasengere mu izina rya Yesu oya naje nasenze Yesu si mupinga naje nasenze ntuze gusengera abarwayi banjye ndabisengerera jyewe naje nasenze ariko uwo muntu uramuvura n'abantu babibona nta kibazo umwanya ni uwanyu nanjye wambwiye ngo sinkubangamire nanjye nta kintu mvuga ubwo icyo mvuga ndaba ndi gusobanura ikintu sarongo agiye gukora pasiteri turi kumwe sarongo turi kumwe nanjye ndahari nk'umuntu waje kubakurikiranira iki gikorwa pasiteri yavuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo ni mu murenge wa Kinyinya mu murenge wa Kinyinya ku Gisozi uri tayari na sarongo ari tayari ikibuga nakibahaye bakunzi ba Big Town TV ndabihaye wenda kugira ngo abantu basobanukirwe neza bamenye ibigiye kuba sarongo yadusobanurira kugira ngo na pasiteri yumve umubavu ujyana n'umutongero cyangwa se wakwita nk'isengesho nka kumwe abapasiteri babyita ngo ni isengesho ariko isengesho ryiza rivura ni ukuvuga ngo uyu mubavu ugiye mu muntu ukangura imyuka mibi umurimo imyuka mibi murimo ariyo ngiye gutongera no kugira ngo nyirukane mu mwana yongere amere neza kuko ntabwo ajya ku ishuri amaze hafi imyaka 4-3 atajya kwiga
ni ibintu byaba mutongereyo baramwoherereza biramuzinga bituma atagenda arahinamirana rero ndashaka ko amera neza agasubirana ubuzima Jagada kujya bambaye byara kusika buri kimucyo nacyo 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 Undoka. Kulagira ndagira mayembe ndagira bitega ndagira buri kimucyo nacyo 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 cyago kubaza uno mwana araki. Aterere afude buri kimucyo na. Genda. Genda. Undoka. Vayo. Vayo wigira hinanga uvuga ibyo ushaka. Vayo. Ngwino. Yiza hije bikamirije. Vuga. Kazadu di boti. Zim, Zavadi, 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 Zavadi,
Urumva muri wowe nimba bari kuvura uno mwana ubire urumva umeze ute Jewe se nge ndumva uretse yuko wenda hari ikintu ubonye kirantangaje nyine kuko ibi ngibi nari nsanzwe mbizi mu nsengero ko abadayimoni bashobora kwivuga ariko sinari nzi yuko nahanga haba kwivuga gutya urimo uragenda wemera uri kugenda wemera gahoro ati gahoro nyine na natangaye turagutwika yena kocha ari kibado wetaka cyo nakikote ye byose nabiguhaye ariko nanda kibura washaka ngavuga cyari gikurikira niki ubanze mu mureke ubanze mu mureke Genda, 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 gen
Genda. Ondoka maembe mtege mizimu ondoka ugere mujere wahaye igitambo tubahaye ibinyamaswa yose mushaka ihe niba haduka igitambo uyu mwana abohoke vamo gara leta kiti yapi gara bujare mujana muyinige mujana muyinige ari ku mwana bahoke muyinige munywa amaraso nyamaswa zaduhawe kugira ngo zibitambo zitangira abantu bujare go go gara genda musubiriyo muturuka amazina nanze kwavuka ndayatsinze kubera ko nzayavumba yayavuze sinyasubiramo kuyasubiramo no gucirira umurozi no kumwegereza mujyane musubireho gara Get a job. Get a Get a Get a
ukwihenda isamba nibyo niko bibwo kwa samba yamera nk'usamba ariko ihene nayo birimo kwigira kuko bwo bimurya niko birimo kurya ihene akaba barafite niko ni ihene hitigira ibi ntago ari ibintu biba byoroshye ibi ntago ari ibintu byo mikino ukwihenda ibimera niko n'umwana mera cyangwa undi muntu wari we wese urumva pastor muzaje muza mu ishuri ry'imizimu n'amahebe umenye uko bifata nuko birekura umuntu yeeeh maze kubona igikorwa kimaze kuba ihene ya pasteur ntikiri ihene ye tanzwe higitambo pasteur niwe wayiguye pasteur wayiguze amafaranga ngahe iriya nayiguze 130 by'amanyarwanda by'amanyarwanda ushaka kugera kuki ushaka kugira ngo menye niba imbaraga za sarungo mbona nabonesheje amaso ku ma YouTube nabantu bavuga kujya mumenye koko arizo cyangwa ari ukubeshya ari ugutekinika uyu munsi bemeze biturumva noneho umeze ute nyuma yuko ibyo washatse kumenya ubibonye mu byukuri uriya ubuzima ni ishuri kandi ibintu byose umuntu abona biramwigisha ushobora kuvuga ibintu utazi utahagazeho ariko wende uyu munsi wa none kuko nateye intambwe reba kuva ikinyinya ukaza ukemera ugafata amafaranga yawe ukayatanga kugira ngo nibura wige ariko ibi ngibi mbonye nari nsanzwe wenda mu rusengero siko tubikora turasenga tugasengera umuntu abadayimoni bakivuga bakavuga aho baturutse bakavuga wabohereje ndetse n'icyo bashaka kuri uwo muntu sinarimbizi rero yuko no mu bavuzi gakondo kuko Dr. Sarongo mwita nk'umuvuzi gakondo. Uweme ka ari docteur. Ubu tuvugana. Kuko ni wenda n'iryo rya docteur sinarivugaga. Kuko jyewe naramubonaga gucyo bisanzwe. Noneho nawe usavuga ati docteur. Ubu ngubu byo wenda ashobora n'undi muntu ari we wese ashobora kumubaza ati se ko agiye kwa Sarongo ibyo bintu koko wabonye kuko ari ukuri. Nanjye ubwanjye ndabyiboneye n'amaso yanjye ko ari ukuri. Kuko ihene nayizanye ari nzima. Murayibonye namwe bibibayeho Pastor none ubu abakristo bari buza ni mu rusengero wenda basaze baba bafite indwara urabasengera cyangwa urabazana kwa Sarongo gusenga n'abasengera ariko nanone ntabwo na oya yego nuwo numvishe nuwo nakumva yuko yagiye kwa Sarongo sinamutera amabuye kubera ko hari ibyo niboneye hari rimwe na rimwe hari ibyo tujya duhura nabyo ukabona umuntu yaruzwe ukaba wamusengera akaba yaburuka hari n'uwo usengera ntagire impinduka izaho bikaba ngombwa yuko wumvishe ko yagiye kumuvuzi gakondo bakamuvura n'ukuri sinamutera amabuye kubera ko buri Imana yaturemye twese iduha impano zitandukanye kuko rimwe na rimwe njya mbwira abantu yuko na shitani ari umukozi w'Imana kuko ntago shitani yakwica umuntu Imana itabishatse nabavuzi rero bagakondo nabo nabakozi b'Imana nubwo tudahuje imyemerere kuba wenda yaza ngo duterane ariko nawe ndemera ko ari umukozi w'Imana kuko nawe Imana imukoresha agakiza umuntu kuko nkuri ya muntu ko namubonye muhe mikoro nawe twumva n'abantu mukunda gutwita ngo turaba kwa shitani mu shitani bizayo bizayo tari nizi shitani yewe sinzo ukuntu mfata shitani abantu hari ukuntu bafata shitani bakayifata uko itameze bakayiha ibyubahiro idafite shitani nta mbaraga ifite ziruta izo muntu uriya abantu benshi bemera ko shitani ngo afite imbaraga nyinshi zaganze izo umuntu cyangwa se ziganze iz'Imana yewe nababwiye ko ntaka n'Imana ariko nemera ko ishobora gukoresha umuntu mu buryo bukomeye ahubwo wa undi yakoresheje ushobora kumwita ngo ubwo afite ziriya mbaraga cyangwa akoresheje ziriya mbaraga zimeze kuriya bakazita ngo ni za shitani kubera ko wenda wa muntu bamuta mubona kenshi mu makorari batamubona yagiye gusenga batamubona bakamubona yambaye ingofero nk'iyingiyi bati buriya niyo kwa shitani babona afite inkoni nk'iyingiyi bati iriya nkoni ya Sarongo ni irimo amashitani urumva bitewe na mindset
navuga ko rero iri imyumvire y'abantu harimo n'abapasiteri ariko giye nabwiye abapasiteri bose ko ari karibu kwa Salomo kugira ngo ibi ngibi babonye ni byoroshye burije ni kumugoroba igitondo ntago nari impari ariko buri munsi twa dufite abantu turimo kuvura hano mu buryo bukomeye abo bibaye ngombwa ko tubatangira ibitambo by'ihene cyangwa n'intama cyangwa n'ibindi bitambo nk'inkoko n'ibindi twa turabitamba ariko umwana w'umuntu agakora iki agacira yes ubu pasiteri yaguye ngo umwana w'intama Yesu Kristo niwe wapfiriye yatanze igitambo cyane ariko no kuvuga ngo buriya mu bintu byose nabwiye ko n'umuntu nawe ashobora kuba igitambo cy'abandi ashobora kuba ujya ku kazi ukagenda ukabira ibyuya abantu bakaza kurya uriya ubabaye nk'igitambo cyabo kuko abantu bariye ku maraso no ku byuya byawe so igitambo rero ntabwo ari ukuvuga ngo ni Yesu gusa ahubwo nawe ushobora kwitangira abantu ushobora kujya ku rugamba ukajya kurwana ufite icyo urwanira n'impamvu kugira ngo abantu babeho so ni ukuvuga ngo rero igihe cyose haba bagomba kubaho ibitambo byitangira abaye ibindi kugira ngo hashugire ibindi abandi biremwa bibaho kubera ko habanje kubaho ibitambo rero ibitambo nibo bakajya babihakana cyane yuko bitabaho igihe cyane cyane byaba bifasha umwana w'umuntu uriya mwana twumvaga ari kuvuga amazina y'abantu y'abarozi avuga ati ntabwo tuzakeneye kugira ngo ibyo bikeneye kugira ngo bigende bimuvemo nkubwa ngo mu nyamaswa yasabye ni ya hene yaririmo iza mahirwe dusanga harimo ihene nuvuga ngo ihene itaza kuba irimo ntabwo twari kuyikoresha pasiteri kuyisubizayo ntayikoresheje kuko jye simfata ngo abantu babe ngo Salomo yishe ihene ngo atayikozeho cyangwa yayikoze gutya atayikozeho gusa gutyo mu cyuka ntabwo nabikora kuko ntabwo mbanyuranyije n'ubuvuzi nibyo nkora kuko jye niba hari inkoko iri bupfa iraza gupfa kubera impamvu ntabwo nza gutanga igitambo mu kirere gusa no kuvuga ngo rero abapasiteri n'abandi bantu bashaka kuzaza guhinyuza Salomo ntuzaza uvuga ngo ugiye nzaza ntegeke ngo nifate ihene ngo nyice nta kintu ngiye gukora yese iyo birashoboka ariko ushaka kunyuranya n'amahame yanjye nibyo jyewe nemeraya cyane cyane uriya mwana rero urabona ko ababaye avuga ibimurimo nibyo bivuga sinawe uvuga uriya hari umwumva avuga uzamwumva avuga agire ngo niwe ntabwo ari we ntabwo ari we birabanza bigaguseka bigaseka cyamara kuguseka bwa biyo biseka mwebwe noneho byaganzwa n'imbaraga ibirimo kubitwika bigatangira bikavuga kuko amazimu baraganzwa amahembe araganzwa nyabingizi iraganzwa iyo ziganzwa rero zitangira kuvuga ibyo zikeneye kugira ngo zigendere ibyo zikeneye rero utabikoze nk'abantu b'Imana mwe abantu basenga nawe pasiteri urimo utabikoze ntago uwa rwose umuntu ntago byakunda nuvuga ngo niba bije mu rusengero mugasenga mukabitongera mukabwira ngo nimugende muondoke birakwemerera biguseke nka kure neza namara gusohoka irembo bimukurikire kuko bya bindi byashakaga ntabwo mubikoze ahubwo umusengero muzashake sorry nk'umuntu mushyira hari inyuma aho abantu batakiristo batareba azajya tongera n'inza na sadake sadake iyo mizimu nk'iyo hayiha ibyo inzoga iyo ni tabi cyane cyane ko atari mu muzamu binyoye kuko hari igihe bisaba itabi bigagusaba inzoga byanze bitwe turigendeye kubera ko abarozi batongera bazimu n'amahembe na zanyabingi baraziterekera kandi ibyo ni ibintu byahozeho mu muco nyarwanda ni ibintu byahozeho n'abapasiteri murabyemera niba mutabyemera ntabwo muzi imana yes niba batabyemera ntabwo bazi imana kubera ko umuco twebwe tuvurira mu muco nyarwanda tukaba dufite imbaraga duhabwa n'abakurambere duhabwa n'uburere bw'ababyeyi n'ibyo batwigishije Salomo rero ibyo bintu niba narabyinjiyemo nkamenya uko bavura abazimu nkamenya uko bafata abantu bimfata nk'aho ndi shitani abantu benshi batinya kuza kwivuza kwa Salomo abantu benshi turahura bamwe bakanirukanka hari nk'igihe nca mu mujyi umuntu akangwa dore Salomo akirukanka urumva kubera ko abantu bamfata uko ntari njyewe ndi umunyakazi niba ndi mu kazi hano usanga mu kazi nkorera ibyo ukora nkukorera niduhura mu buzima busanzwe ni umuntu usanzwe ariko mu kazi kanjye ntapfana kumenyera niba ari umuntu tuvuge uri mu mahanga ushaka kumuvura mfata itungo akampa amazina yamara kumpa amazina imbaraga nkayohereza ikagenda igafata bya bintu bya bitambo nkaba nabikorera aha ngaha atari wajya guterekera bya bindi bisabye nkabikora hano mu Rwanda ndi hano mu Rwanda uwo muntu uri hanze akaba yakira kamera neza ni ukuvuga ngo rero abantu nibatinyuka ubuvuzi gakondo bo kujya mu za Nigeria ngo birirwe bajya hirya ngo muri za Tanzania n'abatanzania baraza nkabavura n'abandi bantu bose b'abanyamahanga n'abagande baraza nkabavura tukabafasha abantu bamaze kwisobanukirwa no kwizura bakamenya ubuvuzi gakondo bakanabwubaha abo nibo nkorana nabo utabishaka nawe n'uburenganzira bwe kujya kwivuza ahashaka Pastor uranyemerera ko kimwe nzagusura mu itorero ryawe
ntabwo baradufungurira ariko nibafungura ni karibu amatorero arafungura ariko oya twe ntabwo baratwemerera ntabwo mwujuje ibyangombwa ntabwo ari yose uyu munsi makuru n'amatorero mato abyarwa bakaba amashami buriya amashami ni batuvuge pasiteri itorero ryo gitwa nkuko nguko wenda ryitwa tugisiyoni cace noneho akaba tugisiyoni cace yindi nkuru no kuvuga ngo ababyarwa narya torero rikuru byari ndi rikuru arifungura rya shami bakarireka kugira ngo corona itasasana muri ayo mashami byawe bayakavuye yes pasteur ndakumva ubutumwa noneho watanga uyu munsi turi kumwe hano kwa salongo waje twahere kwirembo tuganira ndakubwira turumva ntabwo ufite ati ntabwo naka kanya ndahamya ko ntabwo ufite ne paste ure uri kubona ihene yawe iri gutitira ntawe yikozeho uvugisha ukuri nk'umukozi w'Imana wumva gumeze ute mu byukuri ntabeshye mbonye ihene kuko nayizanya ari nzima mbonye itangiye gutitira yego nanye nagize mu bwoba nagize sinicyo cyabanje kuntera ubwoba kuko wenda shobako nakubwiye ngo ibyo nabonye mbona umwana abazimo bavuga bivuga nabyo ubwavyo haraho byankoze kubera ko sinari mbimenyereye muri ubu buryo kuko nahugiye ko naje nje guhinyuza ikindi igikuru rero ikindi nabonye cyane ubwoba nuko nabonye ihene yikubita hasi irimo gusa uko umwana yasambaga nabyo nawe n'ihene ariko isamba rero mu byukuri ibyo na amatsiko nari mfite yashize kuko nge namubonaga ariko nabonye nyine avugana na rutagengwa cyane wo muri harvest ariko ndavuga nti reka nange nzageyo barantinyuye natinyutse ndaza kandi koko nahinyujwe si ukubeshya pastor barumbwize ukuri ihene urayizanye ni nzima ninge nagufashije turayiraza yinjira mu gipango baragufunguriye uyishyize hano ihene ni nzima nta kintu na kimwe yabaye iratitiye ntiwatekereje kuri tarani zawe icyo gihe buriya iyo ushaka kwiga ntabwo urashora nk'uko abivuze iyo ushaka kwiga urashora mu by'ukuri hari rimwe na rimwe hari igihe abantu bavuga ibintu batahagazeho batageze kuri tere ni byiza rero guhaguruka ukajya kuri tere ukamenya ngo ese koko uyu muntu ibyo akora nibyo cyangwa ntabwo ari byo mu by'ukuri jyewe nageze kuri tere nabyibone n'amaso yanjye ku maso ahubwo wenda icyo namusaba nuko wenda tutari umujyi umwe nababwiye ngo abantu bose Imana yaremye ni abana bayo ni ubwoko bwayo ahubwo sinzi niba akinyemerera kuko sinavuga ngo namuhindukirira ijana ku ijana cyo kora icyo nakwemera cyo sinabuza abamugana kumugana nabyo bishobotse nabikora ntabwo nabuza urwaye kuza gusanga Salongo kuza rwose buri cyananiye niba cyananiye n'abandi ba pasteur njya mura nabo bajye bahinyuza ariko batabanje no kujya kuri terengo bazi bahinyuze hano nabasabye kenshi harimo n'aba bayongwe n'abandi ntabwo buriya barenga ari yarembo ariko nk'uyu uba watinyutse gemba numva ko n'izo mbaraga z'Imana ziba zamuyobora ikamubwira ati genda urebe n'uriya muntu nawe n'umwana w'Imana buriya wenda hari icyo uri bumwigireho cyangwa wabona hari icyo yafasha abantu sosiyete kuko nabangana si inyamaswa nk'abantu kandi bava mu madini atandukanye harimo abagatolika barimo abadivanisite harimo abarokore harimo abasilamu yewe abantu bose Salongo ndabavura ahubwo abantu benshi mu barokore baracyafite ubwoba babumva ko kuza kwa Salongo ari ugutambikira no kunyuranya n'amahame bemera ariko inzira z'Imana ni inzira igihumbi birababaje kubona ko abantu benshi bagoswe n'imizimu abantu benshi bagoswe n'amahembe ugasanga ingo zabo zarasenyutse ugasanga hari umupasiteri yagoswe n'umuzimu w'ubusambanyi kandi ari pasiteri afite umugore n'abana aririrwa mu bukobwa butoya aririrwa ajya gukora ubukwe n'abandi nabonye bakoze ubukwe ejo bundi bafatira no mu nsengero urumva abo bose rero niba ni imyuka mibi bayakoresha ntabwo iyo ufite urugo ufite umugore w'abana batatu buryanjye kugira icyubahiro cya cyubahiro cyawe ugasanga utangiye kugita kubera ko wategereje amarangamutima yawe uyavanye ku muntu wakundanye uyashyize ku ndaho kugira ngo ugorore ibyagoramye mu rugo burya nta mugore unanirana nta n'umugabo unanirana ahubwo tunanirwa n'imico na kamere yacu za kamere rero Salongo ngo ugende ndazifata nkazihindura
kamere nyihindura gute niba umugabo yatewe n'imyuka mibi kiwe nkaza nkamutongera nkamusengera isengesho ryiza nkavuga nti wowe wa mugabo we wataye urugo rwawe n'abana none dore ugiye kundaya ishaka umutungo wawe ishaka kugira ngo mu divorce n'umugore mugabane ntago umurongo ufasha ariho ufasha umurongo utari wo garuka mu rugo rwawe ureba abana bawe mujyane mu murongo n'umugore wawe mva tubuzima bubahesha icyubahiro kugira ngo uyisi muzayibe mu mufite icyubahiro muha abantu burere bwiza kugira ngo nabwo zo kuzakora nk'ibyo kuko niba ufite abana b'imyaka 10 uri umugabo ufite abana b'imyaka 10, 12, 13 ukajya kurongora undi mugore aba abantu bahaye ubuhe burore nabo bazakurana ya mico yawe bazakurana ya mico ya mama wabo wafitanye umugabo akajya mu buraya akajya kurongorwa n'undi mugabo nabo bazumva ko ari uko nguko bimeze societe irimo gupfa ejo hazaza aho rwabo bana ntago urimo gufasha leta kurera ntago ubiyongerera ibibazo uhago urimo gufasha igihugu cyawe ahubwo urimo kucyongerera ibibazo byo kutunga abantu batazigirira akamaro akenshi rero ntago giye ibyo bintu bikunda njewe no kuri ku Imana abantu banyumve gutya ndahiye mama wambyaye ibintu mbonye nange ubwanjye sinajyaga mpfa kubyemera nabonye nepo yinjira nabonye nabande binjira ariko ibintu mbonye mwabantu umwe reka njye nisabira aba bantu Pastor Claude Pastor Yongwe nabande ba pastor byibura nambo muzaze tuvana ikigali muzani hene yanyu hari umuntu wo kuvura mu birebe kugira ngo abarwayi babo bazanira abananiwe mu nsengero babanzanira bati vayo bavure mbavure ku mugaragaro bakire yeye intego yanjye no kuvura abarwayi bagakira bansabye kenshi ngo ndokoke njye mu nsengero ndavuga ninjye mu rusengero sinanze nzagenda yo n'ubundi sanswe njye nkatura n'ituro ryishimye eh na piano ndayizi n'indirimbo ndazizi no kuvuga ngo rero ibyo byose yewe byaranyubatse kumenya uko ntandukanya shitani nkuko bayita n'iby'Imana iby'Imana ndabimenya nkamenya nuko mvuye umuntu nkamufasha kamera neza ko ntabanuranyije n'amahame y'ibyo twemera mu byukuri rero yewe ndashimira uyu pasiteri washoboye kuza nubwo yabagoye cyane amasaha mwamutegereje kaza bwije na kamera sinzi ko bazabona aya mashowe nda niba atameze neza muzabyihanganire ko burije buho burira ariko ikintu intego yanjye si uguhangana n'abapasiteri intego ya Sarongo si uko pasiteri aza akandusha imbaraga ahubwo pasiteri ibyo yasenga bigakunda benshi barabasengera abantu bagakira nibyo ariko nanone ntago babuza Sarongo nawe niba hari igisubizo yatanga koko mukunganira ibintu byose ni ukunganira na muri nose cyane n'ubuyobozi ntabwo ndamurambusaba nabwo ntimuze mwemerewe Sarongo ibyo akora koko utazagira ubuntu uvuga gute oya umwana mu mashusho kandi babona uko ameze wese haraho utabizi no mudugudu abamo cyangwa n'ahantu avuka ntago ari ibintu byo kuba duvuga ngo twashyize umwana muto mu mashusho kandi arwaye ameze nabi niho ndamufasha kugira ngo nabandi impamvu dukora ibi ngibi namwe mwaje mu kansa ba tuzaze turebe kuvura no kugira ngo haba no mundi muntu urimo kuborera mu nzu aka kanya wenda hari upfuye muri isogonda n'umutara umuntu witabye Imana aziza amarozi usize amahembe yaramugongo banyije ariko uwo muntu arapfuye kubera ubutamenya bw'ababyeyi be apfuye kubera kutamenya Sarongo cyangwa undi muvuzi aziza ubusa apfuye imburagihe aziza impanuka y'upfu kubera ko atamenye ko hari ubuvuzi koko bushobora kumukiza indwara Sarongo ngiye kubikora gutya ntago wabinsabye ariko abantu bagukeneye baba diaspora banaguhamagara kuri plus 205 78 71 33 37 niyo nimero Sarongo ushobora kumubonaho ntabwo nkunda wihamagara direct ariko kuri WhatsApp wanyandikira cyangwa ukankamagara kuri call WhatsApp nacyo bintwaye Pastor wowe yawe ni kangahe jewe rero nsoza hari inama natanga cyangwa se hari ibyo nize numva nasangiza abandi buriya hari umurozi uburoga yica hari nundi uroga avura akiza ariko nkuko nabivuze avura abantu akiza abantu rero nkuko natangiye mvuga navuze ngo shitani nawe ni umukozi w'Imana ahubwo biterwa nuko abantu bafata uwo shitani rero hari byinshi nigi hano ndize nakubwiye ngo ibyo nahinyuraga nemeye ikindi ubundi buhamya natanga napfushije abana batatu babaroga
ngahera mu kigare cyanjye cyo kuvuga ngo ndasenga biravaho wambira rapfa rimwe na rimwe nkirukanka nkajya no kwa muganga ngasanga ndimo ndavuza umusonga kandi atariwo ari amarozi umwana gapfa biba rimwe kabiri gatatu kuko mbyara umunani mfite abana batanu muri abo bana batanu umwe uvutse ejo bundi niwe navuga ngo wenda utarigeze agira gute aryaho amarozi ariko abo bandi bose bari amarozi kuburyo nageze aho ngaho imyumvire imvamo mfata abana njya kubacumbisha kwa nyirakuru kugira ngo babashe kugira gute babashe kuvurwa ubwo rero hari ibintu bimwe na bimwe bikwigisha nabwo sinemeraga yuko abavuzi cyangwa se ubwo buruzi bubaho hari nawe nabibwiraga namubwira ngo umwana ngo bamuroza ati reka reka ati nibya bindi byanyu atuga umwana yarwaye ibi nibi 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 nkinukangagira kwa muganga batabyemera ariko jyewe nyirubwite nagiye kwemera abana batatu bamaze kugira gute bamaze kugenda ubwo rero hari icyo nabwira n'abandi wenda barimo kunyumva badukurikirana kuri Big Town icyo nababwira tureke imyumvire kuko rimwe na rimwe imyumvire irica ushobora kugira imyumvire myiza ikagukiza ushobora no kugira n'imyumvire mibi ikakwica ubwo rero nakubwira ngo imyumvire mibi kandi nari mu nzira nitwaga ko ndi mu nzira nziza yaranyiciye ubwo rero nagarura abantu nkabwira ngo bareke imyumvire abantu nibagire gute nimba umwana arwaye ukawubizi neza ko bamuroze navuze naze kwa Sarongo ubwo rero warumbwiye ngo nimero yanjye kugira ngo wenda n'umuntu ibi bintu bigende mu nzira nziza umuntu wese uri buze guhinyuza ko ibintu bitabaye ntahamagare Sarongo urashobora no kumpamagara wowe naguhamagara ufite umudamu mu bantu ufite umudamu tubana aguhamagare wowe jyewe ubwanjye iki cyawe umwibwirire ibyo wabonye ibyo nabonye n'amaso yanjye ku maso ni uguteranya 250 yego karindwi 82 yego 65 42 69 69 mwakoze kubana natwe kandi reka mbashimira ariko sinagenda Sarongo namubajije iki ubu nawe nubwo ari umuganga aba mu cyiciro cya entertainment ejo twumvishije inkuru y'incamugongo y'umuhanzi Jay Polly uramuzi waramubonye Jay Polly kuri wowe ni muntu ki wamufataga gute Jay Polly namufataga nk'umuntu w'inspiraga rubyiruko mu ndirimbo ze zatangaga ubutumwa ku rubyiruko no ku bantu bakuru zari nziza cyane n'umwana watangiriye hariya za Kimisagara arakura atangirira aririmba mu bintu by'ibitaramo byo mu ngo na hehe muri za anniversaire azamura urwego rwe ari umuntu wakunzwe mu by'ukuri twababaye cyane yari umusore mwiza cyane ukunzwe cyane hano mu gihugu nanjye rero namukundaga ntago nubwo mba ndimo kuvura ariko ngira abo bantu bariri tuntu twabo bakora tukashimisha ni igiki wavuga kuri we niki ki wamubwira haruhukiye navuga ngo Jay Polly rest in peace haruhukire mu mahoro mu by'ukuri ntago yagiye imburagihe kuko navuga yagiye imburagihe yagiye abantu abafana tukimukeneye yagiye ababyeyi bakimushaka agifite ibintu byinshi byo gukora ni ukuvuga ngo rero nibyo navuga nti ni urupfu impanuka y'urupfu nayibaho Jay Polly ntago ari uwo gupfa muri ino myaka ye yatubabaje rero n'abandi benshi aba mu gihugu no hanze yacyo yese murakoze Imana ikomeze kubarinda amazina yanjye nitwa Emmy Pastor sinzi nimba hari ijambo ufite ryo kuvuga we Jay Polly wari umuzi nari muzi urupfu rwe warwakiriye gute mu by'ukuri ntabwo navuga ngo nabyakiriye neza nabyakiriye nabi kubera ko yari urubyiruko ariko buri ikintu navuga ikintu navuga gikomeye buriya urupfu rushakisha abantu bafite amazina ubwo rero naruhukire mu mahoro kandi Imana imwakire mu bayo
murakoze. Yes, mwakoze kubana nanjye nitwa Emmy. Jya kuri Big Town TV kandi subscribe ubundi gahunda zibashe kugenda neza. Hano narindi ndi mu karere ka Bugesera, narinda aho Sarongari. Abantu mubyumve neza aho Pastor yifuzaga kumenya se ibintu biba biraba koko cyangwa nibyo kubeshya. Ariko Pastor nawe ahavuye yemeye ugitaje kugira abakristo biwe ntago ni ukizi. Reka nsubiremo nimero za Sarongo na Pastor asubiramo iziwe ubundi nsoze. Ni plus 275 87 63 03. Pastor ni plus 82 guteranya 257 82 65 4 2 69. Imana ibahe umugisha. Ariko muhe ikiganza mumbwira ati rwose uranyemeje. Oya, ndemeye n'ukuri. Urishimye cyane ko Pastor aribyo yemeye abonye. Nibindi ni byinshi buvuzi bwa Sarongo ni bugari. Nabandi nabo ni karibu. Ariko ashobora kuba yaragiye ngasumba wanga. Ngasumba wanga navukiye Tanzania. Navukiye Tanzania ariko jyewe nize cyane cyane ibintu byo kwibukana imyuka no kuyihashya. Ko wabonaga ko umwana yabyinaga imubyinisha ni kwibyinisha nitungo. Mu byukuri rero abantu bavita amagambo batokativu batazi iby'ubuvuzi gakondo barabavuga ukumva mwavuze ibyo ko ndavuga bigagutera umujinya. Ariko babisaba kugira ngo umuntu koko yumve yishyire mu mwanya no mu babare bw'uriya muntu. Nitungo ntabwo twagombye kwibabaza, ariko wabonaga naryo ukuntu ryari babaye n'uko umwana babaye ariko ribabara. Ubu ngubu icyo nzi cyo umwana ubu ngubu yameze neza. Sawa. Imana ibahe umugisha. Tuzaza gusura Sarongo mu buzima bwe busanzwe mu rugo ari kumwe n'umuryango. Murabizi impamvu bamwita Sarongo nuko afite abana b'impanga, yabyaye impanga hatagira abantu babyumva gutyo. Sare, Imana ikurinde kandi guhe umugisha. Nawe Pastor, Imana ikurinde kandi guhe umugisha. Wakoze kuza kwiga. Umunyeshuri mwiza ni uwiga kandi agasigana minerivari. Imana iguhe umugisha.